muri yumvikana Reyo Sport twabanza kwishima hari akantu ka relief, hari akantu k'ihumure kabaye muri izi match nyuma y'igikombe cy'ubutwari. Batsinze match ya AS Kigali muri championnat, batsinda match ya Police muri championnat, yego batsinda City Boys, zimaze kuba 3 right, ubwo zibaye 3 zikurikiranye, agiye kuzaho mukura 3 zikurikiranye, harimo n'ebyiri nziza cyane rwose nziza, harimo match ya Police ni match ikomeye na AS Kigali. Amahire yabaye ko APR yo yatakaje match 3 za championnat ziheruka, ko APR yatsinzwe na Al Hilal, APR inganya na Bugesera, inganya na Kiyovu, navuga muri championnat ntabwo mvuga muri Peace Cup. Ibyo byatumye Reyo Sport nitsinda mukura, APR izaba yirusha amanota 3 gusa, ko APR ifite 38, Reyo ifite 32, ariko Reyo ifite umukino umwe w'ikirarane, ko Reyo imaze gukina imikino 19 mu gihe APR imaze gukina imikino 20. bivuga ko Reyo nitsinda mukura, ariyo mpamvu wari uvuze ubajije uti babonaga bakina na City Boys batumye effective cyane, ariko ubona ibitekerezo byabo biri ku yindi match. Kuki rero match ya mukura iri kurusho, ari naho tubwira abareyo tukavuga tuti aha nicyo bita do or die. Nuko iyi ni match ibashyira muri position yuko muvuga ngo APR igiye kuturusha 3 gusa. Burya amanota 3 mufitanye match retour, ibintu byose babisa naho bitangiye A0. Sinshaka gusuzugura ubushobozi bw'ikipe ya APR, kuko I know how good they are. Nubwo amaze igihe batitwara neza muri championnat, kwa APR ni ikipe nziza. Na Reyo Sport nayo kuba ari ikipe iri kuri chance biragaragara, yego bari gutsinda ko aracyari bibyo gukosora, ariko all in all bagomba kwishimira byiburi izi resultat babonye zizi match ebyiri AS Kigali ndetse na Police, kugira rero ngo zitaza kongera kugira ikizikoma mu nkokora. Kuko wasibangerera gato wenda Ibera agiye kutwinjiza muri mukura, twaze tubiganira ejo bundi n'uburyo nawe yahindutse mu bwugarizi ku buryo yanitekira nziza nkuko yari imeze muri Fazari nyuma yo gutakaza Obedi na Abdul. Ibere n'uyizi cyane arayiganira uko iheruka n'uyiheruka arayijyamo, ariko nge navuga ku bintu nka 3 Reyo Sport gusa isabwa kuri iriya match ibintu bikagenda neza. Icyambere, hari ikintu cyo gutuza cyamaze kubaho. Uribuka abantu bose ari kuvuga umutoza ngo nta kirimo, umutoza ngo biki, at least ubu ngubu ngira ngo hari umufana ejo bundi numvishe mtipe witwa Ferdinand w'Imuhanga hari igihe rwose ajya agira amanalize meza, ni Karikeza baganiraga kanciye mu maso, Karikeza no kananye kanciyeho ni mugoroba, yavuze akantu keza ku mutoza. Buriya mu bafana hari umufana uganira ibintu kumva vraiment abashyize bigingo, afitemo gatushe technique vraiment keza nk'umunyamupira. Yaravuze ngo no, Bruno Ferri ari gukora neza, tumuhe icyizere. Umutoza Bruno Ferri iyi match ni y'abafana kumufasha no gutanga message ko turi kumwe. We pressure yamuvuyeho nyuma yo gukora izi match, ariko yanamugarukaho mutamufashe gutsinda iyi match igiye kuzamuka. For me iyi match impamvu ari kapitale rero ni match yo gusilinga, yo kuvuga ngo tugarutse muri title race, tugarutse mu rugamba. Kuko bayitsinzwe APR gatsinda akaba 6 still nta kintu bya, cyangwa 6 akagumamo still ntago bazaba bagifite ikizere. Ariko kwitsinda, kuko match buriya bajyavuga kwizijya ngo buri match igera amanota 3, ariko hari na timing igiye mu ikindi. Esa ya 3 tugiye kubona cyangwa twabura avuze iki? Ubonye biri Arsenal uburyo tuyasesenguye cyane, afite agaciro kubera yuko ayo ngayo Man City nayo barako ni gutsinda izagutwara igikombe. So amanota nubwo ari 3 ku makipe angana, ariko timing igiye yatakarije cyangwa igiye yaboneye bifite akamaro bijyanye n'igihe. So igihe rero Reyo Sport irimo iyi timing iki ni igihe cyo kudakora ereri, kuko ikindi kintu cya kabiri yahita yica apari yo kuvuga ngo twegereye APR tuyumvekeye mu bitugu cyangwa kwijosa. Nuko ngo yakongera kubasubiza muri ya faze yo kwidutaho, kwishidikanyaho. Habatse polisi dushobora gutsinda polisi, tugasinda AS Kigali, tugahita tunganya cyangwa tugasirwa na mukura. Ubundi ubwo ngubwo ikipe koko iri gufata cyangwa turi cyakindi cya inconsistency kiracyarimo. Icyo ngicyo psychologically rero ni ikintu gikenewe cyane ko abakinnyi kitigera kibafata. Nagwa urugero nakubwira ngo iyo match zibaye 5 bawe ikipe yagize icyo kintu cya form za match 10 bakaba ikipe yagize cyitwa winning momentum, za 15 bakaba yagize perfection. So bakeneye ibyo bara gukora utumatch 5
twiza confiance haba umwuzuro w'ikintu haba ikintu gishyitse muri bo mu mutwe Yego. bavuga bati no niyo simvuga ko match zose bazazitsinda muri retour ariko hari izo uzatsindwa ariko timing y'igihe uzitsindiwe ikaba itakwafekta nk'uko wahita utsindwa kuko reka byite Rayon Sport ni nk'umwana usa n'uvutse muri shampiyona Yego. kuko yari yarihebye ivuga ko bidashoboka imana ya indi wa mugani y'abareyo Nirongera irabafasha igaro. APR iratsindwa APR erega yabonye amanota 2 ku 9 yego mu gihe Rayon Sport yabonye 6 kuri 6 kuri 6 naho shampiyona igarukiye ubwo rero bigarutse batabikekaga batakeka ko APR atakaza kuri Kiyovu no kuri Bugesera no kuri Al Hilal yewe no kuri Emelec match yari yabanje mbere gato ya APR wibuka ko yari yangagije ntabwo byibuka cyane kimwe erega APR nko muri match 0 kaza shampiyona ushobora kubita bojya n'amanota 5 niba ari 5 cyangwa 6 gutyo kuri 15 yabonye 3 ya Gasogi 3 ya Gasogi iheruka gutsinda yego ibona rimwe kuri Bugesera yego ibona rimwe kuri Kiyovu yego bona 5 irataka ibona rimwe kuri Emelec Emelec kagibari kera mbere gato basoza faza kuva faza turitangiye iyo turi kuvuga yabonye 3 kuri Gasogi yego ibona rimwe kuri Bugesera yego ibona indi rimwe kuri Kiyovu yego gusa 5 yego hanyuma itsindwa na Al Hilal isindwa ikirara erega match 5 heruka ibonye 5 muri match 5 heruka yatsinze match imwe gusa itsindwa imwe yatsinze match imwe itsindwa imwe inganya 3 muri shampiyona mu gihe Reyo muri 5 zeruka Reyo muri shampiyona yatsinze terakajisho abantu bumva iyi match ya mukuru urya ari match nicyo gupfa no gukira kuko niyo yabagarura ikabegereza APR yagira 35 APR ifite 38 banzu bereke nabo ese bo bitwaye gute ubango kugeza ubu Rayon Sport bitane hero yego match 5 heruka Rayon Sport ifite win 2 na draw 2 no gutsindwa rimwe urakoze cyane urumva ko ni ibintu bibarika byibura at least niba yaratsinze ebyiri kangaje ebyiri na Al Hilal kuva yatsindwa 2-0 yahise inganya na Emelec 2-2 ni match ikomeye inganya na Mevese kimwe kuri kimwe Muhanga ititsinda AS Kigali kimwe ku busa itirasa polisi kimwe iraza bazibonye 8 kuri 15 mu gihe APR yabonye 5 kuri 15 yego ayo rero 3 mwareki 6 Rayon Sport APR yabonye 6 yanganyije 3 itsinda rimwe ariko APR ifite umukino imbere ufite umukino umwe ushare uwo rero niwo ndi kuvugiraho uwo rero utuma muhita muzamuka mukava ku kuba mwebwe mwavuga ngo APR turayegereye cyane uwo nguwo niwo mugomba gukora akantu ka gatatu gakomeye imbere bitegerejamo muri mukura Rayon Sport yakiriye match ifite icyo bita full force wenda ntazaza mu kibuga kapiteni kuko yatangiye imyitozo kwa mbere ashobora kuba ataraba 100% Isudiyanye ariko nawe twabonye ko umutima wa defense uko ari kwitwara na kosori Emery na Chimanga c'est pas mal kabange kuri kabiri twese tubaze kwibona ko cyangwa Obedi uzajya kuri kabiri ariko uranamukura Obedi yavuye mejo barashaka kuba yatereka kirema akantu ko kugarira kirema no banamwica azakina Obedi gatatu ubwo ni ganijuru Olivier ntuvuzamu wundi wa kabiri ntayega Yezu birazwe Olivier wundi ngiye mu bari nyuma ya Fiacre ubu ngubu bari imbere bari imbere ye Fiacre yavunitse ko ntabwo ari gukina bari mu myitozo yo ku giti cye gishweka ni uwa mbere ubu gishweka ni 0 gishweka zizamu gishweka jo ndakubita akomereka ya polisi turakomeza tuyipanga gishweka jo ndakomereka bashatse kumusimbuza na ambulance yageze mu kibuga Emery yarirutse ajya kuri bench ahabwa ati ndamuzi gishweka twarakinanye kuva turi abana mudakora ikosa ndimo kuba ati gishweka urwaye araruta abazamu basimbura ari bazima mumureka isoze gishweka zizamu bigaragara ko bafite umuzamu mwiza defense Mediane babonye ibisubizo Mediane ndayishimiye Richard arahari cyane mwiza cyane Bangara wabo arahari umupeti wakiniye match ejo ntarindwaye Mabra arahari Rikao Pizarro yaje baburagamo murabyumva Abed arahari yego Gruare Ngonga arahari abawinga barahari ba Tony Kitoga barahari yaragarutse Basane yarakize urumva Vininyunga mwemera mutano imbere na warahari
wamwe rutanga imbere Ndikumana Asmani bajya bahengeka nta kibazo ba rutayizamu barahari Asmani na Forungani ireye umukinnyi dafite yari ikenewe na Nisudiyanye gusa kandi Emery yamusigariraho neza cyane bivuga ngo ahigiye kwipima ivuge ngo tugiye gukora iki muri iyi sezo niba dufite abakinnyi buzuye niba tutari kuri pressure tumaze iminsi twitwara neza niba tubizi ko adversary wacu banamukozemo defense bayihungabanyije bakoyemo abakinnyi niba tubizi neza yuko iyi match iri butume ATI turusha 3 gusa no kuvuga ngo ni match capitale no gupfa no gukira ibe kibazo ubwo mukura ndabyiruka muri